Ibyo kumva neza ko azakubitwa ibyo twara birenze oya rwose azayimurinda nubwo yifite bwose ariko buryo azayimurinda ariko data nayo yamwongera amugatirira amenye ntukagiye mukubita kubonye ariko buri arayifite bwose Diogene arayirima mutaza kugira ikibazo kuko gatuko bari mu bujije wasangaza kwisiga hano arayigendana kandi yarayihawe ubwo yari magumana yarayifushyirije ariko wamenye iyo ariyo ndi kuvuga nayo imenye cyane ni impano y'urukundo niyo di Mano y'urukundo rero nguko umukobwa nawe ntazagira ikibazo dore yuko yarakiremanywe aragikurana kibonana nakibonye aravuga ati ngomba kucyegukana icyo se wakimenye ariko duhurira hano ku murenge wa Gatenga ameze nabi nkuramo agashati ngo muhungize mutanga ubufasha ariko uko yandebaga niko yarembaga
akande buko mwungiza kari manama yase kuna sigara nisengiri wa hudakura nisengiri nani mwungirishi mwungi nise hawa iti mbiayi kumbwa na mwungu hafashangu wanazusha ukuri walite wa kugiri bja kuri chiki pano za kugiri bjaayu yega na wajani kura mwacha kichani yungi mwuri tushi ndajamwe n'iki kibazo ko muri komeza ukaremba umu mama rwose ameze n'abarambye ati wa mwana wenye uyinyegera ajya kuriyana wese kubereke ati kunyegera ndaremba nyo bebwe impamvu ati buryo igihe wakuraga misha turi kumpungiza nabonye buryo teye mbonye amagufa kugize mu mburi sombe yewe ndumirwa cyane ndavuga nti se ko mbona nawe uri munini cyane kigiye naguhungizaga ntakumbuye akabenzi gutuvuga mburi sombe ariko buriya turi abayisilamu alhamdulillahi bilalamina buriya bataza no kubyumva n'aba bayisilamu muri aha ngaha n'abandi bantu muramenye ntimukarye ingurube ingurube ni haramu iyi muri korani biranditse muri sura ya kane haranditse ngo ingurube ni haramu ariko sura ya gatanu ho haranditse ngo mujye murya akabenzi nk'uko rero umusore muramubona rwose inararibonye mu kuba yahungiza abantu batwite ikiza cyawe nuko taye yawe nkurikije ibiro ufite uramutse ubaye nka za zindi bavanga mu isombe urakoze ikiro cy'isombe uramenye yenda dukomeze dutarama ariko dusangira n'abandi ariko ntuze kunyomoza imana yandemye kuko nyisoma bibiliya ntandukanye n'aba basore bibangirwa basoma inzoga abandi bagasoma abakobwa muri bibiliya haranditse ngo inzira ijya mu ijuru irafunganye bivuze ngo umuntu ubyibushye ntazacayo ariko abantu twebwe tunanutse imana ifite tuzabona ubwami bw'ijuru urakeze shebire nubwo ndi umucuruzi nkomera amashyi imana ihabwa icyubahiro uyu musore wanjye mwamuha amashyi amaze iminsi arimo aramara igishyika wamaze igishyika buriya kunsabira amashyi ntunsabire imundi aho ngaho nuri uw'inyamirambo kariwe nujya numva bavuga nyibutsa bwa bukwe batashye maze uze no kunyobera abana abageni baze badusangize buriya rega nkuko ngiri kubona wenda nuko ngira ibanga baturutse mu bukari baturutse hari ibwami we bateze urugori bimeze neza cyane umusaza w'inyamirambo ahita abwira abamama bari banyuma ariko mwavugisha kwa dusitafu hari baraceka ariko muvuze twa dusitafu ababyeyi baraceka umuvuzi wa dusitafu bita imungu ariko urabona ko tutaha tutabonye umugeni niyo nawe uragira ngo uzanzimuze kiduke ngiyaru bwe ati ababyeyi umuvuzi dusitafu twita imungu umuhanzi yari itegereje ati hari umuntu muhura akurutira abandi akagumva umwanya akaguteka amatwi yaguha urukundo ukaguha umutuzo wamara kugenda ugasigara ubabaye yewe naririmbiye ejo bundi mu marushanwa y'imineke banyuma n'ibishyirwa reka tugezeho ngaho nimukomeze mutambuke hato bataza kunyuma n'amashyi nk'uko rero ejo natambuka neza cyane berekeza ku mutsima bateguriwe uyu mutsima rero nk'uvuzi bikwiye ntabwo nazawurangiza uyu mutsima ni umutsima wakora mu buhanga buhanitse cyane buri mutsima wose wagiye uturuka ku mugabane uramenye ntuze kuba nk'abasireyi kwini muri kuvuga umutima twumva umutima oya umutima mvuganaga ari umutima yego uyu mutima mubona aha ngaha witwa umutsima ugabanyijemo imigabane yose nk'uko muyibona harimo waturutse muri akumbiro cy'urukundo mu basanzwe ndetse na za firime tureba twamenyera umwewo ndetse na juliyeti twamenyera rose ndetse na jake ariko hari urundi rukundo twimitse muri twebwe rwandi tuzigiraho kuva uyu munsi kugeza ahazaza ubwo bari gutegura umutsima natwe turategura imitima yacu ngo tumenye ko tuzakunda ndetse n'uko tuzatera intambwe abasore ni mwebwe mbwira namwe bakobwa nimugire ishyari urwango rwanyu itakanye nirurangire aho urukundo rwanyu narwo rutangire kuko twamaze kumenya neza icyo tugomba kuzirikana icyo ugomba kukubwira ugomba kuzirikana Diyojene rwanga mwakuranye babandi mwigane ntibakigufata nk'umusore cyangwa se ngo rugiye ku mugenzi wabo rugiye kuri rwa rwego rwo kurara mu kabari ugeze aho kurara ku rugo rwawe kugira ngo rurinde ejo n'ejo bundi batazarusenya ariko si icyo gusa ubyifashe n'inshingano ubaye umubyeyi ubaye n'impanuro ubaye impano y'ibyishimo n'umunezero n'urugero rwiza ku bandi bose turi aho inyuma abo basore bose bakugaragiye bareba bambaye amakoti asa burya ntabwo ari ibyishimo n'intambwe uri kubereka kwemera kukwambarira bashakaga kukwigiraho kugira ngo bakuberemo nk'urugero ejo n'ejo bundi bazakomeze icyo ngomba kukubwira ugomba kuzirikana Jose iki cyo gihe cyawe cyo guhitamo igihe wahitagamo burya wafashe umwanzuro igihe wemezaga ko ari urukundo ibyo byose twarabibonaga benshi baraje ndetse banasubirayo benshi baragukunze ndetse uranabahakanira
urukundo niruzahagarara kuko nubwo abasore warubura ubwo abagabo n'abagore ubwo tuzaruhorana urwo ababyeyi n'abana urwo twebwe tuba dufite mwatubereye urugero zirikana ko mu rukundo rwanyu rwatubereye impamvu yo kubaho kandi n'iherezo ryacu tuzakomeza kubigiraho reka tubifurize kubyara no guheka tuzabifurize inkungu ndetse na konga muzagirwe mutunga ndetse mugaburire n'abandi muramenye ntimuzagire ubusambo nk'uko uyu munsi mutawugize mwakundanye muri babiri ariko mwemeye kubidusangiza ikimenyemenye uyu mutsima natwe turaza kuwuryaho biremera tudashidikanya ko ntawuzabura icumbi kandi mufite urugo rushya uzi ko tuzabona aho turara abasore n'abasiribateri mwasorwaga mu mazu bite no kubura ubwishyu iki ni cyo gihe mu byo kwa Diogene aho bazabacumbikira simubwiye ngo uzarengera icyumba uzamenya aho urara icyumba cy'abashyitsi ndetse n'icy'abagabo reka mbashimire cyane nitwe bisiga sana inyamabarenge iyi niyo nzirikana yacu ku rugo rushya rw'abageni murakoze amashyi menshi cyane ariko hari ikintu burangiye naje guvumbura kimwe baramutse bagushyizeho speed governor wajya wandikirwa buri munsi byaterwa no kugenda iyo kuvuga cyangwa kugenda yo kuvuga ntabwo yaba ari speed governor ahubwo bashyiraho ka kantu gasuzuma ibyo abantu baba banyweye kuko ubwo byanze bikunze ibyo mvuga biva mu kanwa wasanga ari kenshi ariko baze kudufasha nabo kandi data ubundi ndetse n'abamwana dore kare ubundi byari umushyitsi ariko ni data n'abamwana uramenye neza kwica amasano bagufunge waba usubije ibirori inyuma tukabonye tugasubira amanywa murata kudukundira nanone mwongereye mutwemere ubwo mwamaze kubibonera ibyo buriya nimibakuru muratwemerera mwemere gusangira ndetse munatugaragaze ko mufite icyo kunywa kugira ngo natwe tukibone wenda nuko ngira ibanga ntabwo ngira ibintu by'amagambo ngira umusore ugira ibanga n'ikimenyimenye ngira ibintu by'amagambo no kumena amabanga mfite muri njye ramaza nakubwira ko nshonje aho sinabivugire hano abantu bashobora kuvuga ngo wenda ngira ibintu by'ubugambo DMC hana ko none se hana amagambo aba mwumva nta nyota ihari dukeneye no kunywa akantu ariko ntabwo ndi buvugire hano ni ibintu mba nabitse amabanga mba nahishije ngira amabanga ndagira ngo badukunde rero niba ntacyo bidutwara badusangize maze ntacyo bidutwara rero urabizi neza yuko data ejo bundi yari yamubwiye ati umuhungu wanjye ibanga nicyo yibagiwe hari icyo yibagiwe oya hari ibyo nabitse ubwo ni ibanga rero Diogene uza twereke neza cyangwa se utwereke hari ibyo tubwiye turi mu gitaramo tinge kuri uyu munsi nzamuha nongere guhe nzamuhata nyine ngugu yarwata rero Diogene twereke se kuko ugu yarwata ariko ko tuvuga Diogene nkabona amasore areka amaboko amareka akaboko k'icyo wowe ugiye gutanga uhire gutega amatwi yuhanira mu rugo rwe urugo rw'umukeri inyuma y'urugo uzi ko nawe wareme inkuru zivuga we ayo makara n'amamini n'umutumye n'iziyamwa ahubwo ni urugo rw'umukenya urugo rw'abakenya ariko uzanye mu rugo rw'umukenya rutarama usanga barimo baratuka umwana iyo pizza uyimare cyangwa uyireke ariko wa mwana ufite igikunda ni do ubwo rero nawe uhitemo urugo ugomba kuzamura oya ni byiza cyane babifate nk'ubuhamya kuri wowe cyane ko abanje n'inkuru y'abakene yari iyawe bakumva kandi ahubwo nyuma y'ubwo buhamya warokokeye nyuma yo kubi wari baragutonganya ngo ihene yayinyweye amamini nk'uwo bari gutekesha ibijumba ariko ntabwo ari byo gusa buriya n'abajura ariko tuvuga gutyo natwe mutumenye ndaje ngo sikuvuga tukaba tukivuga ku by'abakene n'abakire wowe buriya no kwibwa ntuzigure hari radiyo y'abanyabugogo iyo radiyo muri nyabugogo muri gare uzarebe urimo uratanga amatangazo y'umwana w'umukire waburiye muri nyabugogo n'umwana w'umukire waburiye muri iki muri nyabugogo usanga muri gare nyabugogo bavuze umwana w'umukire iyo bajya gutanga itangazo hari umwana wabuze yari yambaye igipapa cyakamutse inyuma uwo mwana nyine ntabwo amukwiye kugenda yiziritse yari aziritse hose ariko rero umwana w'umukire nk'abana tuvukana babaririye muri iki iyo baburiye mbese nyibuka igihe wazaga i Kigali ukuntu bakurangishaga ariko umwana w'umukire nkatwe ubona ukuntu isigaye gusa iyo abana b'abakire abana b'abakire bambaye umugore itangazo wawe itangazo umwana w'inzobe wambaye imyenda ashyiraho na karuvati w'inzobe wese uracyaratse inzobe n'amavuta yaraye ati umwana ubona akimwihumurizaho arumva pizza cyangwa se kuvuga ndeba nk'umutsima ugeze ko nawe uvuge ntacyo
urumva nanguko rero wewe kugiye kibazo umutsima uracyari n'ingushaka barwanwa utahana wega nabye masengesho umutsi kandi urabizi ko n'ubundi wari kare ariko ndabibaza wende dusoza kugira ngo dutange n'undi mwanya dore ko impano zihari ikibazo kubaza n'icyanyuma kugira ngo iyo twavuze ahagarare nima ndumva icyo data tunye kuri uyu munsi inzoga duteretse rero mbere y'uko mbwira ukuntu bandanisha gusa reka mbere kubukwe bwanjye ubukwe bwanjye niho bwagiye uje ntabwo ari ubukwe uretse tuzi uramutse oya wihumura reka nguhereye mu mizi cyangwa se nimwege mukunda amashami mudahereye mu mizi niyo mpamvu no muteye njyewe ubukwe bwanjye niho bwagiye uje niho duhera ubukwe bwanjye wumva nk'amatangazo ubukwe bwanjye niho bwagiye uje na jeze n'ubukwe bwanjye niho bwagiye uje itangazo turasaba umuntu aparitse hejuru mva hariya purake 225 ayikureho yabangamiye lejova purake 324 ube ari mu gihe cyo kubangama mu gihe cy'impano uraza no kubyumva mu kanya ukagageje niko mumeze ndakuvuga turaza guhera ku bantu bo hanze itangazo itangazo cyangwa ngo mutwemere tubaze mu mwanya w'impano mbere kuri papa keve waturutse mu busuwisi agiye kujya kuri airport afite impano i Buruseli bamutegerejemo aza atanga impano arihuta bagiye ku kibuga cy'indege I'm going to go to the house. Umuryango wa Rwasa Kevin uramenyesha umuryango ufite n'abavandimwe ko umwana wabo Gasana Emmanuel wigiye muri Yeni Lock wakoraga kuri Flash FM yabuze mu masaha ubwo yajyaga guca ku nkulu bimenyesha rero umuryango wa Papa Luziriza utuye muri Korea mwariko nkawe umuryango wa Ramazani bamenya utuye muri Seyi wewe no itangazo rigaruka mu mutima kibazo ni umuryango wa Mahunyuhunyu uramenyesha ko ufite akababaro ko kumenyesha ko umwana wawe Ramazani yavuze nize kandi ikibazo cya mbaga asigaye kubaza ukamubwira ubu ni mbata uriya mwana aramutse abuze uriya mwana witwa Gasana nyamamare abuze bakagwikiraga cyo gutanga itangazo watanga itangazo gute batabaye atavuga se aratanga itangazo icya mbere uyu muhungu afite ikibazo nashaka kuzamujyana Nyabugogo ari aba bandi bakamukuraho urumva bakamushyira ku ruhande bakamwambika inyama n'amaraso bakaduha fagitire tukishyura kandi yarabikubwiye icya kabiri buriya wakomeje guteza ikibazo hano abantu bagakungura isombe bagakungura pahiro uzi ko ufite ibiro bwite amajyane uri umwe mu bantu bashaka kwitura ku munzani urushinge nk'ibinyonyi bene imbwa yamaze kurya sharangije oya ariko tukiri kuri ibyo aramenya ataruhunga abantu bonyine n'ubundi baratuzi mbatanye mwumva ibyo avuga kuko no kumubona bacane itoroshi ikiza cya mbata ikiza cya mbata ni kimwe aramutse abuze we ntabwo byagorana ntabwo ajya abura itangazo umuramutse akunyuzeho wamuyoberwa kwegera ngo ni umwijima uguciyeho ukimubona urabona imyenda igenda wikange ko ari shado yambaye ubundi buzima bwa mbata yambara deshire umunsi rero kubera ko yari yambaye ikositime byamutunze munihangane abantu yasitayeho abameze gutya reka twakire